Ndabasuje mu izina rya Yesu, amahoro y'Imana nabane namwe, shima Imana ku bw'aka kanya keza yongeye kuduha kugira ngo twongere kuba imbere yayo, twongere gusangira ijambo ryayo. Niba hari ikintu Imana ikunda, ni abantu bicaye bateranye bari kumva ijambo kandi biteguye kuryumvira. Nayo irururuka ikabana nabo kandi ikavugana nabo byinshi mw'iryo jambo. Rero aka ni akanya keza twongeye kubona ndetse n'andi mahirwe twongeye kugira ngo tugire ibyo tumenya, kugira ngo turusheho kugira ibyo dutunganya mu izina rya Yesu. Njyewe ku muntu nkurikiye bwa mbere nitwa Umuhoza Sylvie, bakunda kwita Mama Karebu. Shima Imana ko nawe uje ngo dukomezanye urugendo kandi ndabizi neza ko uzahabwa umugisha. Rero reka dusenge hanyuma twige ijambo ry'Imana, ubundi twumve icyo umwuka atubwira. Data, mu izina rya Yesu ndagushimye ndaguhimbaje, ushimye neza yawe n'urukundo rwawe ku bw'aka kanya keza uduhaye. Reka ubwo twumva ijambo wowe uri kuvugane natwe. Ndasenga ngo amatwi y'umwuka yacu nafunguke, turinde uburangazi mu izina rya Yesu, kugira ngo umuntu wese abashe kumva icyo uvugana nawe. Urakoze, mu izina ryawe nsenze nizeye, amen. Turangije kwiga, twari tumaze iminsi twiga inzandiko Yesu yandikiye amatorero, kandi tuvuga ko amatorero ari njyewe nawe, amatorero ni njye nawe, ntabwo ari ziriya church dusengeramo, kuko umuntu agenda wenyine, ntabwo agenda na church yose, nta nubwo ajyana n'uwo bashakanye, ntajyana n'uwo babana mu nzu, ntajyana n'umwana we kuko bafitanye isano ya bugufi, nta muntu n'umwe ujyana nawe, ugenda wenyine. Niyo mpamvu itorero rya mbere ni wowe, ndetse iyo umwuka abwira amatorero ni wowe ababwira, ni njyewe ababwira, hanyuma bikaza kubafata rusange, kuko rusange ni ihuriro ry'abantu benshi babwiwe. Hanyuma kandi icyiza kiruta ibindi ni ukumva ukumvira, naho kumva ntiwumvire birutwa no kutumva. Njye niko nabivuga, ko nta mumaro biba bikumariye. Hanyuma kadusome ijambo twagiye tuvuga muri ariya magambo, twagiye twiga tuvuga ngo umwuka wera. Turi mu minsi ya Pentecote niko nabivuga, nyuma y'uko Kristo asubira mu ijuru, yasize abwiye intumwa ngo murindire icyo Data yasezeranije. Barindiriye i Yerusalemu, bari mu cyumba cyo hejuru basenga, bahuje umutima, baciye bugufi, bararindira, maze Yesu abohereza umwuka wera, cyangwa se Imana imwohereza umwuka wera. Ubumana burongera buza mu buryo bw'umwuka, buza kubana nabo, kandi kuva icyo gihe ni impano twahawe, ni impano duhabwa twese abizera Kristo. Iyo umaze kwizera, ubundi iyo ubikoze atari imikino, kuko ndabizi neza hari abantu batura ko bakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza, ariko bikarangirira aho mu rusengero aho yari ari, yasubira hanze akisubira mu byaha, Satani aba yamutegeka umuryango, hanyuma ntihabeho kunesha no kwibuka icyabaye. Hanyuma hariho n'abagera kuri stage kuri etape yo kubatizwa, akabatizwa ariko ukabona n'ubundi ni wa wundi, nta cyahindutse, akabikomeza gutyo ugasanga ntacyo byamumariye. Ariko hariho n'abandi afata icyemezo agahinduka, ahindutse agahirimbana, hanyuma Imana ikarushaho kumushoboza kugenda mu nzira yiyemeje, kandi umwuka wera niwe utwemeza. Hanyuma ariko kandi iyo tutamwemereye ngo ayobore, arigendera. Muri ibyo yaririmbye ngo ahari uwo mwuka ngo yabonye ko uyoborwa n'umubiri, ahitamo kugenda. Ongera umwinginge agaruke. Rero twakomeje kuvuga umwuka wera. Muri iyi minsi twitegura Pentecote, reka dusenge cyane umuntu wese Imana yongera imwuzuza umwuka wera, kandi n'abawubonye n'abawufite dukomeze dusabe imbaraga ze, aze arushaho kubana natwe. Hanyuma tuvuga ngo se umwuka wera ni ibiki? Ubundi umuntu abwirwa n'iki ko amufite? Hari igihe abantu bibwira ko kuba ufite umwuka wera ari uko uhanura, cyangwa se uvuga mu ndimi, cyangwa se ufite ibindi bintu bidasanzwe. Ariko umwuka wera ni impano uwizera wese ahabwa, hanyuma hakaba wowe kumwemerera akayobora mukagumana, cyangwa se
wakwikundira kuyoborwa na kamere cyangwa kwiyobora wowe, umwuka wera akigendera. Birashoboka cyane ko agenda rwose, kubera ko ahari kamere, ubwo kamere ntibishobora kubana. Turaje tubire mu ijambo. Ikikubwira ko ufite umwuka wera, uri umukristo, uri umugenzi ujya mu ijuru, n'ibimenyetso bitandukanye, ariko cyane cyane Kristo yaravuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Umwuka wera agira imbuto. Umuntu umufite afite ibimuranga kurenza uko wahanura. Dufite abantu benshi bahanura, bavuga mu ndimi n'ibindi, kandi indimi bahawe n'umwuka wera, kimwe n'uko hari abaziga bakazigishwa, bakazirepeta, bakazimenya, bakazifata, bakazivuga. Izo ntago zavuye mu ijuru. Hari abazivuga bazihawe n'ijuru, n'izindi mpano nyinshi z'umwuka, ariko impano z'umwuka zitandukanye n'imbuto z'umwuka. Igifite agaciro cyane ni imbuto z'umwuka. Tugiye kureba imbuto z'umwuka wera, hanyuma wowe uraza kureba izo wera ari izihe. Biraza kugufasha kumenya niba ufite umwuka wera cyangwa niba ntawe ufite. Si ukuvuga mu ndimi cyangwa ngo ibintu bishyuhe uvuge cyane, uvuze induru. Rimwe na rimwe hari igihe umwuka w'Imana afata umuntu akajya mu kindi kirere, akisanga ari ahandi hantu nyine, ari guhanura, avuga ari ahandi hantu. Iyo ngiyo ni impano y'umwuka, ariko ntabwo aricyo kigaragaza cyane ko umuntu afite umwuka wera kandi ari kujya mu ijuru. Bibiliya itubwira ko abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana. Abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana. Ubwo rero ubaye utayoborwa n'umwuka, mu by'ukuri naho wahanura, naho wajya gusenga buri munsi, naho wajya mu materaniro yo mu mibyizi n'ibindi byinshi cyane, naho wakora imirimo itandukanye yo mu rusengero ndetse n'indi y'urukundo, udafite umwuka wera ukuyobora umunsi ku wundi, ni ukuri ntabwo ijuru waba urimo kurijyamo. Kuko Bibiliya itubwira ko ari we muyobozi wacu. Abaririmbyi baririmbye indirimbo nziza ngo azatuyobora, azatugeza mu ijuru. Mu by'ukuri niwe muyobozi wacu, niwe mababa yacu atugurutsa, kubera ko niwe mutoza, niwe utuyobora, niwe utwigisha, niwe utugira inama nzima zitandukanye n'iza kamere. Niwe, navuga ngo ahatari umwuka wera nta bukristo buhari. Ahatari umwuka wera nta bukristo buhari. Ahatari umwuka wera nta kujya mu ijuru guhari. Niyo mpamvu umwuka wera ni ingenzi cyane kumenya ko umufite. Ubundi niba uri umukristo, ukwiye kumenya rwose udashidikanya ko ufite umwuka wera. Kimwe mu bintu rero biranga umuntu ufite umwuka wera nibyo tugiye kubona, kandi ni nabyo by'ingenzi. Ntago kugaragaza ko ufite umwuka wera kandi urimo kukuyobora nk'umufasha uzakugeza mu ijuru ari impano. Impano ni nziza, ariko abantu benshi bamwe bazatahira impano, kubera ko Yesu yaravuze ngo bamwe bazavuga ngo twarahanuraga mu izina ryawe, twakoze ibitangaza mu izina ryawe, kandi koko bazaba barabikoze. Bafite impano ariko nta mbuto. Imbuto rero ni icy'ingenzi cyane kigaragaza umuntu ufite umwuka wera kurenza impano z'umwuka wera. Usibye ko iyo ufite umwuka wera ntabura impano aguha, ntabwo bishoboka. Ashobora no kuguha urukundo, cyane cyane ni urwa mbere, kuko udafite urukundo n'ibyo waba ukora byose ntacyo byaba bimaze. Hanyuma akaguha, ntabwo abura impano aguha. Wenda tuzareba impano nazo, tuzazireba. Uzasanga abantu benshi baba bafite impano ariko batabizi, ndetse ngo banazikoreshe zigira umumaro. Reka dusome ijambo ry'Imana hanyuma turiganireho gatoya. Turasoma mu Bagalatiya ibice 5, imirimo. Turava ku murongo wa 16 tugeze ku murongo wa 26. Umutwe w'amagambo uravuga ngo imirimo ya kamere n'imbuto z'umwuka. Ngo ndavuga nti muyoborwe n'umwuka, kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Kuko kamere irarikira ibyo umwuka yanga, kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga.
kuko ibyo bihabanye nicyo gituma ibyo mushaka gukora atari byo mukora. Ariko niba muyoborwa n'umwuka, ntimuba mugitwarwa n'amategeko. Dore imirimo ya kamere iragaragara ni iyi: gusambana no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke, no gusenga ibishushanyo, no kuroga, no kwangana, no gutongana, n'ishyari, n'umujinya, n'amahane, no kwitandukanya, no kwirema ibice, no kugomanwa, no gusinda, n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo. Ndababwira hakiri kare yuko, nk'uko nababwiye kera yuko, abakora ibisa bityo batazaraga ubwami bw'Imana. Wenda twabanza tugahera ahangaha, tukarangiza ahangaha, tukavugaho, ubundi tukabona gukomeza. Ngo ndavuga nti muyoborwe n'umwuka, kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Kuko kamere irarikira ibyo umwuka yanga, kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga. Kuko ibyo bihabanye nicyo gituma ibyo mushaka gukora atari byo mukora. Muri make, intambara turwana muri iyi si ya mbere, intambara y'umukristo ya mbere ni iyi ngiyi. Umaze kwakira Kristo w'umwami n'umukiza, wakiriye umwuka wera, hanyuma umwuka wera araza agatangira kukubwira ibi simbishaka, ibi bireke, ibi ugomba kubireka, ugomba kugenda gutya, ugomba kugenda gutya, ugomba kugenda gutya. Hanyuma kamere nawe akavuga ati oya, ibi sinabireka, ibi sinabishobora, n'intungane bwira icumuye karindwi, n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Ugatangira kudashyiramo umwete ngo ukizwe, uhinduke, ugire ibintu ureka, ugire ibintu uhindukaho. Umwuka akavuga ati oya, njyewe ntabwo nabishobora, reka mbe nigendeye. Aho atayoboye aragenda, kuko ntashobora kubangikana na kamere. Uzabyumva rimwe na rimwe iyo wagize kamere yahagurutse ngo kamere ngo ipfa ari uko nyirayo yapfuye. Mu by'ukuri kamere ntabwo ipfa, ahubwo uhangana nayo paka. Niyo mpamvu ari urugamba turwana narwo, turwana narwo kugeza dutashye. Niyo mpamvu Yesu ahora avuga ngo mube maso, kuko arabizi neza umwanzi wacu wa mbere Satani aduterera muri twe. Umwanzi wacu wa mbere aba muri twebwe. Hanyuma niyo mpamvu dukwiye kuba maso cyane kurenza. Iyo umwuka, urumva umwuka ararikira, ni nk'abakeba, niba navuga ngo abakeba. Umwuka ararikira ibyo ashaka, ibyo kamere yanga. Hanyuma kamere nawe ashaka ibyo umwuka yanga. Hanyuma umbwira ukuntu ibyo bintu byabana. Byaba ari ugutongana, byaba ari amahane. Mu by'ukuri niba tuvuga abantu babiri babana mu nzu, umugore n'umugabo cyangwa se abavandimwe, njyewe nkunda ibi, wowe ibyo nkunda ari byo wanga, nawe ibyo wanga ari byo njye nkunda, urambwira ko abantu bazumvikana? Nta kintu na kimwe duhuriraho. Ibyo wanga byose njye nibyo nkunda, noneho ibyo nkunda byose wowe nibyo wanga. Ntabwo abo bantu bashobora kumvikana, ntabwo bishoboka, nta nubwo babana. Niyo mpamvu ahari kamere, umwuka aragenda arabisa, kandi ahari umwuka wera aganje, kamere ziribwiriza zikagenda ziraneshwa. Niyo mpamvu ukwiye kumenya, uyu munsi turimo kwiga rino jambo, ukwiye kumenya ninde ukuyobora, ninde ufashe vora y'ubuzima bwawe. Kuko tumaze kubona ko ntabwo bishoboka ko ibyo bintu byombi bikorana cyangwa se bibana. Ni impossible. Ntabwo wavuga ngo ufite umwuka wera ariko ufite n'amahane n'intonganya, n'amahane n'inzangano n'ibindi n'ibindi. Ntabwo bishoboka. Ubwo icyo gihe uba uri uwa kamere, kandi iyo utari uw'umwuka uri uwa Satani uko byagenda kose. Hanyuma ariko niba muyoborwa n'umwuka, ntimuba mugitwarwa n'amategeko. Kuvuga ngo iyo uyoborwa n'umwuka wera, amategeko avuga ngo ntugasambane, nta nubwo wibuka ko ayo mategeko ahari. Umwuka wenyine araza akabikura muri wowe, ukumva ko mu by'ukuri wowe ufite umwuka wera ntabwo wasambana, nta nubwo bishoboka. Ndetse n'ibindi byose bijyanye nabyo, n'irari no gukururira abantu mu irari. Iyo mvuze gukururira abantu mu irari, ni imyitwarire rimwe na rimwe abagore n'abakobwa tugira.
usanga bikururiye abagabo mu irari kandi twabigizemo uruhare. Iyo uri uwo nguwo ukururira abantu mu irari, ndakubwiza ukuri nawe uba uri umusambanyi, kandi ijuru rikubara nk'umusambanyi. Kandi umwuka wera, iyo ufite umwuka wera, ibyo ngibyo urajugunya ntibibe bikiri ibyawe, ntibibe ari ukuvuga ngo sindi bubikore kuko ari icyaha, ahubwo kuko itegeko ribibuza ko ari icyaha, ahubwo muri wowe ntabiba bikirimo, kubera ko umwuka wera yaje arabikoropa, arabinesha, afata igihe cyo kubivanamo. Niyo mpamvu amategeko nta kintu aba akivuze kuri wowe, kuko uba ufite undi muyobozi, ku buryo naho amategeko yahinduka akavuga ngo oke, noneho ibyanditswe birahindutse, ibi murabyemerewe, ibi murabyemerewe, ibi murabyemerewe. Wowe hari igihe umwuka ntago yabikwemerera. Umwuka atabikwemereye, naho amategeko yabyemera, wowe ntago wabijyaho, ntago wabikora, ntago wabisubiraho. Niyo mpamvu umuntu iyo ayoborwa n'umwuka, amategeko ntago aba agitwarwa n'amategeko, ntago rwose biba bikiri ngombwa. Kuko ikibi cyitwa ikibi, umwuka wera ikibi kiba ari ikibi, n'ikiza kiba ari icyiza, bitagendeye ngo ibi biranditswe cyangwa ibi ntibyanditswe. Hanyuma ngo dore imirimo, noneho rero tugiye kureba imirimo ya kamere. Ndakwinginze, nanjye niko njya mbigenza, cyangwa se niko nabigenje, njya kubanza nkomeza nisuzuma, ese ubundi ndi uwuhe, nyoborwa n'uwuhe, nyoborwa nande. Uhera ku kantu ka mbere, ukakareba, ukakamenya, ukisuzuma. Umwuka wera azi gusuzuma n'umutimanama, ntibarya ruswa, akakubwira ati umva, ugira umujinya, cyangwa se ugira amahane, cyangwa se ugira intonganya. Mu by'ukuri buri kamwe ugatindeho ukarebe, nusanga kari mu buzima bwawe, urwane nako paka kavuyemo. Uhamagara umwuka wera, umubwire uti ngwino ukansindire, kugira ngo ubashe kubona aho wicara, aka katazakwirukana, aka katazatuma utaza mu buzima bwanjye. Kuko niba uri umukristo, ukwiye kuba ufite umwuka wera. Nusanga hari imbuto za kamere ufite, uze kumenya ko harimo ikibazo, uhamagara umwuka wera azazigutsindire, hanyuma umwuka wera ayobore. Uraba ufite umwuka wera, uyoborwa n'umwuka, uri umwana w'Imana, ujya mu ijuru. Kuko iyo turimo kuyoborwa n'izi kamere, ntabwo tuba tuyobowe n'umwuka. Muri make ntabwo tuba turi abana b'Imana. Icyakora tuba turi abantu b'Imana, kubera ko abantu bose n'Imana yabaremye, ariko ntabwo uba uri umwana w'Imana. Kandi abantu bose ni ab'Imana, ariko si abana b'Imana. Kandi abazajya mu ijuru kubana n'Imana ni abana b'Imana gusa, si abantu b'Imana. Nuko dore imirimo ya kamere iragaragara n'iyi. Fata agapapuro wandike, cyangwa se nawe uhafate uhasome, ugenda uhaca akarongo, ariko uhaca akarongo ugenda uvivura, ugenda wikompara, ugenda wireberamo mu ndorerwamo, kuko ijambo ry'Imana ni indorerwamo twireberamo, kandi ntago ribeshya ryo, ntiwaribeshya. Wabeshya njyewe nakubeshya, nakwishushanyaho ku buryo utanamenya, ariko ijambo ry'Imana ryo ntago naryishushanyaho. Gusambana. Iyo tuvuze gusambana, twize aya mategeko twarayize, wenda abantu bashyashya ntago babizi. Aya mategeko twarayize. Iyo tuvuze gusambana, ntago ari umuntu wasambanye, kuko Yesu yarabikiriyarinze, we yarabisobanuye neza, aravuga ngo niwifuza n'umuntu uzaba wamaze gusambana nawe. Hanyuma wa wundi nawe watumye umwifuza, nawe azaba yamaze gusambana nawe. Mwembi muri abasambanyi, kandi nta n'ikintu mwakoze, muzize irari gusa, irari ry'amaso, irari ry'umubiri, n'utundi tuntu two kwambara nabi dukururira abagabo kuza kuri wowe bakurarikira. Mwese muri abasambanyi. Imirimo ya kamere ni iyi: gusambana, aho ngaho uraza kwisuzuma, no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke. Gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke, njyewe nkunda kumva ko bisa nkaho byenda kumera kimwe, kuko umuntu iyo adafite umwuka wera ntatinya gukora ibiteye isoni no kuvuga ibiteye isoni, ku buryo umuntu wese amureba akavuga ati ndebera noneho. No gusenga ibishushanyo, akenshi abantu benshi ntago
batereka uruntu hariya ngo barusenge, rubajwe cyangwa ikindi kintu cyangwa inka nk'uko bamwe babikora abakristo, ariko usanga hari nk'ikintu aramya rimwe na rimwe gishobora kumubera igishushanyo mu maso y'Imana. Ahari akunda umugabo we cyane, ahari akunda abana be cyane kurenza Uwiteka, ahari akunda amafaranga cyane kurenza Imana, ahari akunda akazi ke cyane kurenza Imana, ahari akunda imyenda ye cyane kurenza Imana. Reka mbabwire, Imana ireba utuntu twinshi ku rwego wowe utabimenya, ukareba gariderobe yawe n'imyenda yawe myiza irimo yaguhenze wambara ukumva uraberewe, ukaba udashobora gukuramo n'itanu ihenze ngo uyihe umuntu cyangwa uyihe umukene. Mu by'ukuri imyenda ikakubera ikigirwamana n'ibindi byinshi. Nawe ushobora kwishyiriramo utwawe uzi tujya tugutwara umutima, uzi ujya uzana impamvu imbere y'Imana nyinshi cyane. Utwo tuntu ushobora kudushyiramo kandi umwuka w'Imana araza kukuganiza numwemerera uze gucekinga niba nta kagirwamana ufite mu buzima bwawe. Gusenga ibishushanyo no kuroga no kwangana no gutongana, ibyo byo rwose birasobanutse nta nubwo twabitindaho. Niba ufite umuntu wanga niyo yaba umwe, rwose ahangaha ni ikibazo, uze gushyiraho akabazo. Kuroga niba uroga kurogaho ntabwo ntekereza ko ari abantu bose baroga, ariko usanga harimo abaroga da. Gutongana, niba ujya utongana rwose intonganya zikaba zihora muri wowe, ushyireho akabazo. N'ishyari, niba ugira ishyari umuntu yabona ikintu nka mwene so yasubizwa cyangwa yabona icyiza ukumva ntabwo ubyishimiye, ugatangira kuvuga ati se Mana njyewe kuki njyewe, aho kugira ngo ufatanye nawe gushima wumve wishimiye icyo kintu. Kandi hari igihe Imana mbibutse ko itabeshywa, ireba mu mutima. Iyo wishimiye ikintu cy'umuntu mu mutima irabireba, bitandukanye no kuvuga ngo Imana ishimwe n'ukuri ko yakugiriye neza. Oya, ireba yo mu mutima, niba koko ubyishimiye, niba koko ufatanyije nawe gushima, niba uvuga ati Imana urakoze kumutabara kuko koko byari bikenewe. Ariko nawe n'ukuri ushobora no gusengeramo ukavuga ati Mwami nanjye ubwo utabaye nanjye ndabizi uzantabara. Ikabimenya ko utari guseka uvugisha umunwa cyangwa se mu mutima wawe koko niba birimo, ariko ukaba uvugisha umunwa ariko wagize ishyari. Niba ugira agashyari naho ushyireho akabazo, niba ugira umujinya naho ushyireho akabazo. Ni ibintu bisobanutse tutari butindeho. Niba ugira amahane naho ushyireho akabazo. Hariho n'abantu bazi kubidefanda rwose, ariko ntago ijambo ry'Imana ryo rirasobanutse. Ntago waza kwirirwa ushyiraho utundi tuntu twawe two kudefanda ibitari bizima. No kwitandukanya, ushyireho akabazo. Kwitandukanya, ushobora kwitandukanya n'ababi, n'abo mudahuje, ubona koko mutari kugendera mu nzira imwe kugira ngo utarushaho kuyoba. Ariko kwitandukanya ni ukuvuga ngo kuba muhuje umugambi mwiza nk'abana b'Imana, hanyuma wowe ukabavamo ugatangira kwitandukanya, kwishyira hirya no kuvangavanga ibintu, utandukanya n'abandi. Abari bahuje umutima ubazanamo amacakubiri, rwose iyo ni kamere ya Satani, cyangwa se ni imbuto ya Satani. Imbuto ya kamere ntaho itandukaniye n'imbuto ya Satani. No gusinda, n'ibiganiro bibi, byo kuvuga abantu, ibiganiro bibi byo kubeshya, byo gukabya inkuru utanahagazeho, n'ibindi bisa bityo. Ni ukuvuga ngo hari n'ibindi byinshi biri itavuze, Umwuka Wera yagenda agusobanurira akakubwira ati ibi ngibi bireke, ibi ntibikwiriye, ibi mu by'ukuri birahari byinshi. Nturebe ibi byonyine byanditse aha, ahubwo n'akandi Umwuka Wera akongorera nako ukamenye ko nako ari uko. Ndababwira hakiri kare nk'uko nabibabwiye kera, yuko abakora ibisa bityo batazaraga ubwami bw'Imana. Umuntu uyoborwa na kamere, cyangwa se umuntu ufite zino mbuto za kamere, zino tumaze gusoma, nizere ko wazisomye cyangwa se wazanditse ahantu. Buri munsi uzajya usenga ugenda urebaho, wongera urungurukaho, wongera uvuga ati iki sindakinesha, ugipfukameho usaba Imana, utakambe paka ukinesheje. Kwibutse ko kimwe mu bintu byerekana ko wanesheje cyangwa se watsinze habaho kwiga, cyangwa se kimwe
mu bintu bigaragaza ko watsinze ni ikizami. Ibizami burya umuntu iyo yiga hatarabaho ikizami abantu bose baba biga, ntiwamenya uwabifashe n'utabifashe, ntiwamenya uwabyitayeho, ntiwamenya uwarangaye n'utararangaye, byose bigaragarira mu kizami. Nkwibutse ko ikizami cyo kureba niba utangana, Imana izazana abanzi mu ruhande rwawe bakwifuriza ibibi, ndetse bamwe banabigerageze kubikora, hanyuma Yesu arebe niba uri bubange cyangwa niba uri bukomeze ukabakunda. Icyo ni ikizami kiba kije. Hanyuma iyo umuntu atarakora ikizami, twese tuba turi abanyeshuri kandi beza bagaragaza ko biga, kuko twese tuba twiga. Ariko iyo ikizami kije nibwo bigaragara ko habayeho gutsinda, cyangwa se habayeho kwita ku byo, habayeho imbaraga zo kwita ku byo wiga. Niyo mpamvu ibingibi ushobora kubisoma ukumva nta na kimwe ukora rwose pe, kumva kubera ko utarabona abaguteza amahane. Ahari abantu mubana ni abantu beza, nibanagucumuza wivira mu kazi witahira, nawe ubwawe uri aho ngaho, nta mahane, ntujya ushotora abantu, uba wiyicariye. Ariko ikizami kije ugahura n'abagushotora, nibwo ubasha kumenya ko koko ugira amahane cyangwa utayagira. Rimwe na rimwe hari igihe tuba tutiyizi, ariko iyo ugeze imbere y'ikizami nibwo ubasha kumenya ko watsinze cyangwa utsinda cyangwa se udatsinda. Rero ibi byose hamwe no kwicara tukisuzuma, iri jambo rirakomeye kandi ni iry'ingenzi ku mukristo. Hamwe no kwicara tukisuzuma, usuzuma buri kamwe, Imana ako uzabona koko akangaka ngewe ntabwo mbizi niba mbifite cyangwa niba ntabifite, Imana izazana ikizami mu buzima bwawe. Ndakwinginga guhera uyu munsi, kamwe kose wagasengera uvuga uti Mana nshoboza kumenya niba iki kintu ntagifite, kugira ngo nzarabwe ubwami bw'ijuru, kuko nkifite kino kintu mu buzima bwanjye nta juru nzabona. Ni ukuri, niko ijambo ry'Imana ritubwiye kandi niko kuri, nubwo abantu benshi batakibwira abantu ukuri, ariko ijambo ry'Imana rifite ukuri. Niyo mpamvu mbinginga, nyamuneka fata akanya ujye usoma ijambo ry'Imana. Ntutegereze ko bazagusomera abantu, ntutegereze ko mu rusengero uzahigira ibintu byose, cyangwa se oya, ku giti cyawe bera amaso ubugingo bwawe, kuko uzagenda wenyine, uzabazwa wenyine, uzahagarara imbere y'intebe y'urubanza wenyine. Nta bishop muzajyana, nta ntuze muzajyana, ahubwo uzagenda wenyine. Ukwiye kuba maso ku giti cyawe. Tumaze kubona imbuto za kamere, umaze kumenya niba uyoborwa nande. Ese hari utuntu ubonyemo? Niba utubonyemo, nyamuneka gira umwete wo kudukuramo, Imana igushoboze kunesha. Ibyo ndabigusabira kandi ndabikubwira nanjye mbyibwira, kuko umwuka w'Imana arimo abituganiriza. Tugiye kuri 22 rero noneho kureba abayoborwa n'umwuka bo bagira izihe karagiteri, cyangwa se bagira ibiki bibaranga. Ngo ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo. Urukundo ubaye utarufite, uzi ko hari n'abantu bakora imirimo y'urukundo ariko nta rukundo bafite, kuko Yesu abasha kureba umutima wawe ikiri gutuma ukora ibyo. Ati se njyewe nafasha abantu nta rukundo mfite? Aha, byihorere. Hari umugenzuzi ubasha kugenzura muri wowe igitumye ukora ibyo, niba koko ari umutima w'urukundo, cyangwa niba hari ibindi bintu bitandukanye bitumye ukora icyo kintu. Ngo ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo. Urukundo rufite ibirugaragaza, nyamuneka narwo tuzareba ibyarwo. N'ibyishimo n'amahoro. Nkiri ku byishimo, hari igihe nukuri ibyishimo Satani aza akabitwambura, kimwe n'amahoro. Bitewe na situwasiyo araza ukisanga rimwe na rimwe byagiye. Kiba ari igitero cyaje, ni ya ntambara nyine iba yahagurutse y'umwuka na kamere. Satani araza akabikwambura kugira ngo abone akaryango ko kwinjiriramo, atangire yinjize bino byo hejuru twabonye. Iyo ibyishimo byagiye n'amahoro, intonganya n'amahane ntabwo byabura hafi aho ngaho, n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ibyishimo rero nubona byagiye cyangwa amahoro, nyamuneka ni ugupfuka mukabwira Imana ati
ndumva nta byishimo bikiri muri njye, ndumva nta mahoro akiri muri njye, ndumva umwuka wera agiye kugenda, ntabara ntabara ntabara. No kwihangana, kwihangana ni imbuto y'umwuka. Kwihangana ntabwo ari ikintu kijya cyoroha, kubera ko habaho kwihangana kuko hari ibyagoranye, hari ibyaje kukugora, hari ibyaje mu buzima bwawe bitoroshye, niyo mpamvu bisaba kwihangana. Niyo mpamvu dukwiye gusaba Imana ikadushoboza kuri iyi mbuto tukajya tuyera. Ntabwo biba byoroshye ariko Imana iradushoboza. No kugira neza, kugira neza ni ibintu byumvikana, ukagirira abantu neza kandi utarobanuye ku butoni. Niba ugira neza ukagirira abantu neza ariko ufite intego y'urukundo, ndetse urukundo rw'Imana. Kuko hari abantu uba ufite inshuti zawe uzikunda, mufite ibyo muhuriyeho, mufite ibibahuza, mu by'ukuri ugasanga urwo rukundo ntabwo ari urukundo rw'Imana. Rimwe na rimwe mugashwana bitewe n'uko hari ibyo mutumvikanye kandi mwakundanaga. Ariko kugira neza, wabagiriraga neza nyine kubera ibyo bimwe na rimwe bibahuje, ukamuha gift kubera ko nawe ubushize yayiguhaye, ukamushyira keke ya birthday kubera ko nawe ubushize yayikuzaniye, ukagirira neza abajya bakugirira neza. Ariko kugira neza nyako ni ukugirira neza bose udategereje inyungu. N'ingeso nziza no gukiranuka. Gukiranuka harimo ibintu bitandukanye. Hari gukiranuka nabyo bijya biza mu bizami bimwe na bimwe, ugasanga hari ahantu ikizami kikuje imbere, nta muntu n'umwe uri kukureba, nta muntu n'umwe uri kukureba, ariko ugakiranuka kubera ko ijuru rikureba. Niba ari mu kazi ukabikora neza kubera ko ijuru rikureba. Niba ari amasaha ugomba gutahira, hatabayeho impamvu ituma utaha wenda kare, tahira amasaha akwiye, gera ku kazi amasaha akwiye, kubera ko ijuru rirakureba. Kabone naho shefu wawe yaba adahari cyangwa se abakuyobora baba badahari ngo bamenye igihe waziye, bamenye igihe watahiye, ariko reka guca inyuma ukora ibidakwiriye. Nubwo nta muntu ukureba, kiranuka kubera ko ijuru rirakureba. No kugwa neza no kwirinda. Iyi mbuto yo kwirinda mwuka byaramwe ijya idutsinda cyane, kandi iyo yadutsinze hari byinshi byangirika. Kwirinda ni imbuto nziza kandi y'ingenzi mu buzima bw'umukristo. Niba uzi ko hari ahantu iyo uhagiye urahacumurira, irinde kujyayo. Niba uzi uyu muntu iyo muvuganye uracumura, irinde kuvugana nawe. Niba uzi ko iyo bintu bimeze gutya, amagambo menshi uyacumuriramo, gerageza wirinde. Gutyo. Kwirinda ni imbuto y'ingenzi, nanjye mpora nsaba Imana ngo ishoboze kuyigenderamo. Ngo ibimeze bityo nta mategeko abihana. Abakristo Yesu babambanye kamere n'iruba n'irari byayo. Mu by'ukuri iyo ufite umwuka wera, kamere irahunga, n'irari n'ibindi byose bishamikiranye nayo. Niba tubeshwaho n'umwuka, tujye tuyoborwa n'umwuka. Twe kwifata uko tutari, twenderanya kandi tugirirana amahari. Iyo tuyoborwa n'umwuka, akenshi twifata uko bigomba, ariko iyo tutayoborwa n'umwuka twifata uko bitagomba. Rimwe na rimwe usanga umukristo ateje confusion, abantu bamureba bakibaza, se uyu ni umukristo? Aho gukizwa nka runaka nabivamo. Mu by'ukuri uri umuntu uri aho ngaho witwa umukristo, ariko uyoborwa na kamere, utayoborwa n'umwuka. Kuko iyoborwa n'umwuka, izo mbuto nziza abantu bazigusoromaho, ariko iyoborwa na kamere utuma n'uwashakaga gukizwa abyihorera, akavuga ati ndabyihoreye, niba ari kuriya bakizwa. Rero shima Imana ku bw'aka kanya keza, kandi nzi neza ko hari icyo umwuka wanjye ubwiwe, hari icyo nungutse kubwira ijambo, kandi nzi ko nawe hari icyo wungutse. Murakoze, reka dusenge ubundi dusoze, turakomeza kwiga ijambo ry'Imana. Data mu izina rya Yesu, urakoze kubwira ijambo ryiza uduhaye, kandi urakoze ko wongeye kutwibutsa no kutwigisha, kandi ko tugiye kwisuzuma ku gato na kanini kugira ngo turusheho kuyoborwa n'umwuka, kugira ngo tube abaraganwa n'ijuru na Kristo, ntitube abibeshya ijuru kandi ari ntaryo, kuko tuyoborwa n'umubiri cyangwa se na kamere cyangwa se na Satani. Urakoze
kuko ukomeje kutuyobora mu nzira nzima. Ndagushimiye, turagusaba imbaraga zo kugira ngo tuneshe kandi twirinde, twere imbuto z'umwuka, kamere ihunge, hanyuma tube abakwiriye kuragwa ubwami bwo mu ijuru. Urakoze, mu izina rya Yesu dusenze twizeye, amen.